Uzi ni bande? Sawa, ntukeneye ko duhangana. Ntuzongere kumbaza telefone yanjye, nanjye sinzakubaza iyawe. Abo bagore ujyamo, nanjye nzajya mu bagabo. Akira, fata. Ko nijoro wasunika gutya? Fata, nta gusunika. Nijoro wasunika Uba gutya. wansuzugura, wagera ukajya mu bagore, uba wansuzugura. Nijoro wasunika gutya. Warangiza ukaza unyereka ko wankubita. Wampa telefone ntuyimuhe. Ntayo nguha. Wampa telefone. Ntayo nguha, mvaho. Nyoko. Ndabona igicu imbere kingose, ndumva amarira azenga mu maso. Waravuze ngo uza gukomangira usugurura, iryo ni isezerano wampaye. Nari natawe, nari bagiranye, nari narazonzwe n'abanzi b'isi. Igihe nari nshonje, wampaye ibyo kurya. Igihe nari mbabaye, warampumurije. Hari inzira zirenga ibihumbi unyuramo kugira ngo utugirire neza, kuko igihe byari byanze nabuze aho kurara. Igihe byari byanze nabuze icyo kurya. Bagenda. Igihe byari byanze. Bagenda nawe mubaze. Byanze bose banyibagiwe. Abana bawe bararyamye cyangwa bagiye gukina? Bagiye hanze. Eh? Bagiye hanze. Bahamagara hejuru. Izo telefone yawe. Banza nkubaze cyangwa uhamagare Anjeni. Na telefone yanjye. Anjeni. Mpereza telefone yanjye, yaje wowe. Uri muri phone yawe. Baje ni benshi menshi. Mpereza telefone yanjye. Wowe uzi ujya ubwira ngo uramukumbuye neza. Baje ni benshi, mwana. Wowe ujya wandikira ngo uramukumbuye. Bose njya mbandikira. Mpereza telefone yanjye. Anjeni, ndi kukubaza Anje. Yagize gute? Ngo mwahuriye mu Rwanda ninde? Mpereza Mu telefone Rwanda yanjye. waragiye kujya gute ubundi? Waragiye mu kazi cyangwa waragiye guhura na Anje? Ubu rero nibwo ntangiye kubisobanukirwa, waragiye kugira gute? Mu kazi se ni ukuvuga iyo umuntu ari mu kazi nta bandi bantu bagiye bahura? Waragiye guhura na Anje? Mpereza sha telefone yanjye. None byararangiye, uri kumwandikira ngo uramukumbuye, umukumbuye icyumweru kimwe. Gukumbura Ni icyakora nijoro washize byo gukumbura. Ku buryo ariko Ibyo washize byo gukumbura. Noneho nawe uramukumbura, murakumburanye mbese muri make. Mpereza telefone Ntayo yanjye. nguhaye, banza usobanure icyo mupanga nawe. Wampaye telefone Sobanurira. yanjye. Dore nguyu n'amafoto yiwe, si nguyu? Sobanurira kandi ndamuzi. Zana hano. Sobanura icyo mwapangurira nawe. Zana hano. Ntayo nguha, banza usobanurire. Turapfa ubusa amatelefone yanjye. Nge ngo ndi busy, ngo wimpamagara, ko mbaba bagiye mu bagore. Banza usobanure icyo yari agiye gukora. Zana telefone yanjye. Se telefone yawe singi nayiriye? Banza usobanurire Anje ninde, mupanga iki? Ubundi nkawe ninde ubarwa uburenganzira bwo gufata telefone? Ninde se agomba usaba? Ninde ubusaba? Eh. Nta nyirayigira. Telefone yawe ni iyanjye, ndayigusaba nkawe. Hanyuma kuki tutagira imwe? Ugira iyawe, nkagira iyanjye. Sawa, ntayifashe nonaha. Anje Mbese ninde? Telefone yanjye babarira mu Ese kunsobanurira bisaba iki? Wasobanura. Baza wampaye telefone yanjye Ntayo hano. nguhaye, banza usobanure. Sawa, ubwo ni gusobanurire nimba wabibonye byose, ikindi Ndayimena. ni iki? Ngo iki? Ndayimena. Urakubitwa ahubwo wowe. Ngo muke? Urakubitwa. Indi ukubitwa. Serious. Njyewe nkubitwa hejuru yanjye? Sobanura. Ndakubomba. Wabona harimo n'abandi, reka nkomeze ndebe. Hereza telefone yanjye. Ntayo nguhaye. Sasa wowe ikibazo cy'ubwenge buke ufite. Utangiye kunyereka ko Banza nta wumve. n'ubwenge buke mfite. Ntabwo ufite. Kubera? Kuko ntiwakagombye gufata telefone yanjye, ntabwo wawe uburenganzira utayinsabye. Uri kunywa telefone, urashakira. Muri iyi nzu ni iki Urimo ntemerewe gukora? Ni iki ntemerewe gukora? Kubera icyo ugira iyawe, nkagira iyanjye. Ndayifite, nawe ufite iyawe, ariko ntabwo bibujijwe ko ngomba kuyikoraho. Ushakamo iki ubwo? Nshakamo Butiku. iki? Ubwo butiku ngo abandamukije niba ndabona aramukije. Ubwo butiku wasobanuye nyine icyo mupanga, agukumbura nkandi. Mbonye telefone yanjye. Reka arimo arakohereza n'amafoto. Nhereza telefone yanjye. Ndabipositinga. Sampa telefone yanjye. Ntayo nguhaye utaransobanurira. None ngaho nkubita turebe. Siko nta soni ufite? Nkubita. Nta soni ufite? Nakubwiye ngo nkubita. Wari wabona njya muri telefone yawe gucukumbura? Nindakubujije ni ukubuza? Wari wabona njya Ni muri uko telefone uba yawe wikeka gucukumbura? Ibyawe biri mu yawe. Nikeka iki? Kuki ntareba mu yawe? Ahubwo wowe wicara ukeka, ni wowe mubi. Icyo ukeka ni iki? Icyo nkeka ni iki? Eh. Icyo nabonyemo ni iki? Ni iki? Kuramutsa abantu, ikibazo kirimo ni iki? Uramukanya. Banza uretse ibyo ngibyo, nka telefone yanjye nta burenganzira ufite Hari n'undi nabonye bwo kwinjira. yanditseho ama ex atatu. Ninde? Utaransobanura telefone yawe, ntayo nguhereza. Nyikorekere unezerwe. Uyu n'undi uri kuguhamagara. Nyikorekere unezerwe. Ngo magara, magara ninde? Ariko pagara usigaye ufite imitwe ntari kubasha gusobanukirwa muri iyi minsi. Uyu ninde? Umuntu wanditseho magara Wampaye ninde? telefone yanjye? Ntayo nguha, ntayo nguha. Wampaye telefone yanjye? Ntayo nguha. Ngaho nkubita. Ushaka ngo Usigaye ukubite? wiyumva, nkubita. Ushaka ngo ukubite? Eh, nkubita. Na telefone yanjye nta Ntayo ntabwo nguha. arashaka. Wampaye telefone yanjye? Niba urumva uri umugabo, none nkubita. Ubwo urumva utashakisha? Gushakisha. Babarame telefone yanjye. Iyawe njya nyikoraho. Nakubwira, nsobanura. Iyawe njya nyikoraho. Anje ninde? Ex zitatu ninde? Sobanura. Nanjye ninde ex zitatu? Nakubwira ngo ndarumena, nudasobanura ndarumena. Uramena urugi? Uru telefone ndarumena. Numara winjiza iki? Ubu urabamenye se? Ndarumena nawe uruhombe. Telefone. Ntayo nguha. Besha unkorera, nakubwira ngo besha unkorera. Ukoma telefone. Ntayo nguha. Wakwibashye wa mugore. Saka uri kubigira. Wakwibashye wa Diseri. mugore. Ndayimena, noneho nkubite bimenyekane ko wankubise. Muto, waretse ko nkora mu bwonko ubundi? Ninde uguha uburenganzira bwo kumufatira telefone? Ninde se Ndi musaba? kubaza. Nakubaje. Ninde Ninde uguha musaba? uburenganzira? Ninde musaba? Bwo kumfatira telefone. Egerayo, ntayo nguha. Wambabara utazura satani koko. Wambabara Irahari utazura n'ubundi. satani. Bazisobanure bano bakobwa. Ndagukoma. Wagiye mu Rwanda ugiye guhura nabo. Ndagukoma. Nta n'isoni, urankubita. Ndagukoma. Turajye mu bagore, ninkubaza umbwire ngo urankunda. Kagora mu kuguru wamucinga, ntukajye utuma abandi ntukana. Uri indaya aho ushegereje, njye nta telefone nguha. Zana telefone. Ntayo nguha. Zana telefone. Ntayo Muto. nguha. Zana telefone. Ntayo nguha. Telefone igira ibintu byinshi. Nta n'isoni kunkangisha ngo dutandukane. Ubona binteye ubwoba gutandukana nawe? None se ahubwo ubishaka? Dutandukane kubera telefone? Wowe urabishaka. Dutandukane kubera Wowe telefone? ubwawe urabishaka. Kubera telefone? Ntushaka kunsobanurira? Ngusobanurira iki? Wamubonye? Sobanura aya mahabara arimo hano. Reka mubwire muto, twaravuganye ati ikintu cya Sigara telefone buri nagita muntu mutoni. ashobora. Banje babaye chéri, babaye ba bébé. Se bite? Umugore uzaye gatatu se baramwita Ufite ikihe kibazo? baramwita chéri. Nushaka ubyare gatanu, ufite ikihe kibazo? Eh, niyo mpamvu uri mu kujya gushaka abandi bo hanze kubera ko Bashaka aho ikize. Uyu ninde nyine? Ese gituma uterwa n'ubwoba n'abo hanze kandi uri mu nzu? Babarame telefone yanjye, mbabarira. Nakubwiye, niba ukeneye ko dutandukana, dutandukane. Ntabwo ufite ubwoba. Dutandukane kubera telefone? Eh. Dutandukane kubera telefone? Ko uri kumbwira? Ntujye ubona mfata telefone yawe. Kuki utayifata? Kuki utayifata? Dutandukane kubera telefone? Uri kumva ubwenge ari buzima? Sobanurira niba ukeneye ko tubana amahoro. Niki ngusobanurire? Niki ushaka? Sawa. Ubwo namenekeye umutwe, ntabwo uramenya icyo nshaka. Nakubwiye N'ubu ushaka. gusobanurira, nakubwiye kuva ryari? Kwangubita. Karankweka. Kankubwire mwana, naririnze, sinjya nkunda gukubita abagore. Ibeshe unkoreho. Sinjya nkunda gukubita abagore, ntusaze. Ibeshe unkoreho. Ntusaze, ntundebe gutya mba nuje. Baza telefone yanjye. Ameza yankubita. Nkubita se, ndabishaka. Ushaka iki? Meza telefone, ubanze usobanurire, usobanurire. ngusobanurire. Nsobanurira, uyu ninde? Nturaho man, nsobanurira, uyu ninde? Kumva ushaka Kubwira, uyu ninde? Shanto, sinshaka gukubita, sinkunda gukubita Kugira abagore. ngo inkoni zawe intego nkubite. Sinkunda gukubita abagore. Nkubite. Telefone ushaka yigumane, wanezerewe ko uyifite, ngaho. Nakubwira ngo ndarumena, nakubwira nutasobanura. Nimba wumva ukubita hasi ugasobanukirwa, ukubita hasi. Ese gusobanura bibe bigutwaye iki? Ni cyo kibazo? Icyo ushaka ko ngusobanurira ni iki? Ange mupanga iki? Kuki ari kukubwira ngo aragukumbuye? Mwahuriye mu Rwanda mugiye gupanga iyo business, niyo ndi kukubaza. Ni ngombwa ngo umenye business zose nzapanga? Iz'abagore. Iz'abagore ugomba kuzihagararira. Kuzimenya. Asiwe. Kagabo kigiye musigaye mwiyumva. Abakera ni abakera, uzi ni bande? Saba ntukeneye ko duhangana, ntuzongere kumbaza telefone yanjye, nanjye sinzakubaza iyawe. Abo bagore ujyamo, nanjye nzajya mu bagabo. Hakira, fata. Ko nijoro wasunika gutya? Fata, nta gusunika. Nijoro wasunika Uba gutya. wansuzugura, aho ugera ukajya mu bagore uba wansuzugura. Nijoro Fata. wasunika gutya. Uba wisuzuguje. Uranzi Abagore, cyangwa abagore uranzi? aba yisuzuguje. Fata. Abagore si babonye? Fata. Ubabonye? Ntundushe umujinya. Sinkurusha umujinya. Ntundushe umujinya, ndaza kubaza Sinkurusha abagore, umujinya. hanyuma ukaza unyereka ko wankubita. Wampa telefone ntuyimuhe. Ntayo nguha. Wampa telefone. Ntayo nguha, mva. Nyoko. Nta n'isoni, urankubita. Ziba. Urankubita. Ndakongeza ahubwo. Abana mama ntabwo arankubita urusha wangegera. Telefone umuntu azajya aba akiramukanya akigira gute? Telefone ugire ntoza, mereza telefone yanjye, igira vuba, mereza telefone yanjye. Vaho, reka, ah. Wampaye telefone yanjye muto, wampaye telefone yanjye. Telefone n'ubundi dutandukana. Akira, fata, fata ibyawe, twara abo bagore mujye kubana. Ari n'isoni, urankubita imyaka yose mfite. Hello, vipi vipi, yambu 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 cyane abantu banje, nizere ko mumeze neza aho muri hose. Guys, murakabonye he? Aka ni aka episode 1 tugiye kujya tubereka ukuntu zijya zishya mu rugo, telefone ikagenda igakora ibitangaza, akamesaje kamwe abantu bakarara bicaye. Ese ubundi guys, telefone ni iy'umuntu ku giti cyiwe cyangwa telefone ni iy'urugo? Iy'umugore, umugabo agomba kwinjiramo, umugabo akinjira muri y'umugore. Mumereze comment. Hari abantu nyine bavuga ati buriya kureba amatelefone si ese ko utareba amatelefone ubundi si wavamo aya mavidewo koko? Ubundi nawe wa mugabo we, ni gute ubika videwo y'undi mugore, cyangwa se umugore akabika videwo y'undi mugabo? Ku gitekerezo cyanjye, ati mumanza njye numva telefone ari iza bose, umugabo n'umugore bagomba kuba wazi cyangwa se open ku matelefone. Shyiraho igitekerezo cyawe, ubundi ndagukubita episode kuri episode.